Mu mibare igaragazwa na Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ivuga ko igipimo cyo kwiteganyiriza izabukuru mu Rwanda kikiri ku gipimo cy'8% mu bafite imbaraga zo gukora, aba nabo ngo nabo babasha kubona umushahara. Ibi ni mu gihe Minisiteri igaragaza ko mu mwaka wa 2023 umubare w'abageze mu zabukuru kuva ku myaka 60 kuzamura uzaba warikubye kabiri. Ibi ngo byerekana ko bashobora kuzagira amasaziro atari meza bitewe n'uko nta bwiteganyirize bafite. Kuri ubu zimwe mu ngambi Minisiteri igaragaza nk'igisubizo ni gahunda yatangije bise ejo heza. Iyo gahunda ngo niha amahirwe buri munyarwanda kwiteganyiriza izabukuru bitewe n'icyiciro cy'ubudehe abarizwamo. Iyi Minisiteri ikagaragaza ko ubwizigame fatizo kuba ari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri ari 15,000 ku mwaka, naho mu cya gatatu bikaba 18,000 ku mwaka ariko n'utayagejejeho ntabuzwe kwizigamira, naho mu cyiciro cya kane akaba 72,000 kandi umuntu akiteramo uko azajya yatanga bitewe n'aho yakura. Ni gahunda ku ruhande rwa Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Uzieri Ndagijimana avuga ko izafasha cyane abafite amikoro make kuzabona pansiyo ya buri kwezi. Ni gahunda ituma Abanyarwanda cyane cyane abafite amikoro make bashobora kuzigama make bashoboye bikazabageza kuri pansiyo ihoraho ya buri kwezi, bikabahesha ubwishingizi bw'ubuzima nk'igihe hagize ugira ibyago akita Imana ugafasha umuryango usigaye. Ariko nanone leta yazirikanye ko abafite amikoro make bazongerwa ku cyo bazigamye kugira ngo ubwizigame bwabo butubuke buzabafashe mu gihe kiri imbere. Iyi gahunda y'ejo heza ngo iteganya kugeze ku myaka 55 ari uzatangira guhabwa iyo pansiyo. Gusa ubwisango Stari yaganiraga na bamwe mu baturage batuye umujyi wa Kigali, benshi bumvikanye bavuga ko ari bwo bwa mbere bumvishe iby'iyi gahunda nubwo mu mvugo zabo bagaragazaga ko bayishyigikiye. Ejo heza ikiganiro ejo heza ntabwo nkizi gifite umumaro, ahubwo nibabidukangurire tubyitabire twabijyamo turi benshi kugira ngo aho turimo kugana ubugendo ugera mu ntege nkeya hahandi uba ushaka umuntu wagufasha. ariko tugeze mu iyo myaka tukaba tujya tukajya kwifatira amafaranga kuri konti yacu byaba ari sawa. Bizanagabanya kugira ngo bizanagabanya expense leta ikoresha kugira ngo n'andi mafaranga yundi bahaga abantu bageze mu zabukuru bije leta igiye yakoresha mu bindi bikorwa by'iterambere bisanzwe. Atangiza iyi gahunda Ministre Dr. Uzieri Ndagijimana yumvikanye avuga ko mu ntego bafite byibura mu myaka 5 iri imbere bateganya abanyarwanda bagera kuri 2,000,000 bazaba baritabiriye iyi gahunda. Inyigo yakozwe dutegura iyi gahunda ya ejo heza iteganya ko mu gihe cy'umwaka umwe twaba tugeze ku bantu basaga 277 bakwitabiriye gahunda bashobora kuzigama miliyari nka 14 n'igice. Mu gihe cy'imyaka 5 uwo mubare ukaba wagera kuri 2,000,000 z'abaturage bari muri iyo gahunda bamaze kwegeranya ubwizigame bwa miliyari 195. Imwe mu myanzuro 10 yafashwe nyuma y'inama y'umushyikirano ya 16 iheruka, umwanzuro wa nyuma ari nawo wa 10 wafashwe ugomba gushyirwa mu bikorwa, uvuga ko hagomba kwihutishwa ishyirwa mu bikorwa rya gahunda y'ejo heza ndetse no gukangurira abanyarwanda bari mu ngeri zitandukanye kuyitabira. UERV Isango Star.